Namba zimwe ziragenda. Ubu ngubu barimo baracunga umutekano wo mu muhanda. Turebe noneho uyu nguyu. None se Sami itaraza ubwo? Uko baba bageze. None se wasibye n'abapolisi ko bakomeza? Nyine nibwo mbajije Kuba ni imbere bari ku murenge wa abandi bari imbere. Yabasize rwose, rero yakegukanye. Ntabwo yabaze. Uriya n'umunyarwanda se? Ari nko muri 10. Eritrea ishobora gutsinda, Mayosone nawe aratambutse. Umunyarwanda n'umwe. Abanyarwanda bacu kabisa bakaba basigaye, ariko murabona ukuntu bari gukubana. N'umunyarwanda wacu arazamutse. Uwa mbere yageze. Yewe na saa munani cyo muri burazi bariruka cyane. Hano aya magare ko mbona atagenda, iryo uriya wa mbere niryo riguruka byatanga. Aya ni uko yitwa yabafavuze. Kabisa tugiye kuzamuka mu gikoni. We niwe wa nyuma. Barahari. Ari uwa nyuma. Hari abandi benshi n'abatezamuka kwa Mutwe. Ni benshi. Ubu yanaruhutse. Ubu yanaruhutse. Uriya ni uwa hehe? Uwa mbere ubu ari kwinywera amazi yatuye. Aratsinze. Ntabwo aragerayo, ndebe ko kuri tapi bimeze bite. Irya nyuma se bari gukata. Ni kuri tapi roza hariya ku marembo ya sitade. Ntabwo ari kurya bise. Marembo ya sitade. Yanasoje. Marembo ya stade yageze. Mayo zone irataha uyu munsi iragenda. Mwene wayo. N'abandi bari baracyahari. Mbere hari abantu uburenganzira. Dore ngabo b'abazungu bameze nabi, imikino yose bareba. Barakoze. Henrique siwe watsinze neza. Oya, watsinze ejo ni mugenzi we nawe afite ibibazo abatsinze kandi iransije amaraso. Baba bari hano kuri stade rega, bari so baba bari hano. Kuri stade ruguru. Eh, niho bari. Reka reka. Bari kureba umuhanda wose. Ibintu bafite ikoranabuhanga nyine. Baba bafite amakamera ya ruturetse, niba barimo babagezaho nyine televiziyo n'ibiriya, niba babagezaho kumva. Ejo nta mikino baba bafite kabisa.